Muraho neza, nitwa Irambona Eddy Marcus, nkaba ndi umwigisha w'ijambo ry'Imana, maze igihe mbikora imyaka myinshi, nigisha ijambo ry'Imana, ariko ngira ngo imyaka myinshi si yo y'ingenzi, no kureba icyo bidufasha kwigiramo ijambo ry'Imana nk'uko buri muntu wese azi ko ari iby'ingenzi. Rero iyi nayita nka introduction cyangwa kugerageza kwibwira abantu bazajya bankurikira kuri iyi channel yanjye yitwa Eddy Marcus Irambona, aho nzajya nyuzaho inyigisho, nzajya nyuzaho ijambo ry'Imana, nigisha kuri topics nyinshi zitandukanye, ku buryo bizadufasha kugenda turushaho gusobanukirwa ijambo ry'Imana. Ikintu nemera ni kimwe, ni uko Imana itaduhaye ijambo ryayo ngo irikomeze cyane ku buryo tutabasha kuryumva. Ndumva bitashoboka, kuko icyo Imana ishaka ni ukugira ngo tumenye ukuri kandi uko kuri kutubature dusobanukirwe. So reka dukomeze kuganira, mbabwira umwirondoro wanjye, nitwa Irambona Eddy Marcus nk'uko nari maze kubivuga, ntuye i Kigali mu Rwanda. Telefone yanjye ni iyi ngiyi iri kuri screen, 0788538 63 86, na email yanjye ni iyo ngiyo reduceset@gmail.com. Aka ni agafoto kanjye, ku benshi ntabwo baba banzi birumvikana, abazagenda bambona aka ni agafoto kanjye, aho ngaho nari nari akana kanjye ka gatatu ka niswa nyine Irambona Eddy Marcus. Nkaba nubatse, uyu ni umudamu wanjye yitwa Umulisa Antoinette, mfite abana batatu, uwa mbere ni uyu nguyu yitwa Irambona Blade Gabriel, akaba afite imyaka itandatu, uwa kabiri ni Irambona Lerin Gila, afite imyaka ine, uwa gatatu ni Irambona Brie Galin, afite imyaka ibiri, akaba ari bo bana dufite, Imana yaduhaye umugisha. Reka turebe rero ibyo nzigisha mu nyigisho nzakomeza gutanga kuri YouTube. Nzatanga nyinshi cyane zishoboka uko nzagenda mbona umwanya, ntabwo ibyo kwigisha ari byo bibuze, ahubwo wenda umwanya ni ushobora kubura kubera ko tuba dufite n'izindi nshingano zo gukora, akazi gasanzwe katubeshaho buri munsi, n'ibindi byinshi umuntu ashobora gukora bigamije kumubeshaho. Tuzaganira ku bintu byinshi bitandukanye, ariko cyane cyane ibi ngibi by'ingenzi. Tuzaganira ku gakiza. Ngira ngo murezi ko agakiza ari ikintu abantu benshi, abakristu benshi badasobanukirwa cyangwa basobanura mu buryo butandukanye, ku buryo ushobora kwibaza n'ibyo bisobanura babikora muri Bibiliya imwe. Wenda mvuze nk'urugero, kristianisme cyangwa ubukristo, dufite igitabo kimwe cyitwa Bibiliya, ariko urebye imyumvire dufite, urebye amadini dufite yavuye muri kristianisme, ni menshi cyane, ukaba wakwibaza niba dusoma Bibiliya imwe. Ariko byose bituruka mu buryo umuntu asoma Bibiliya n'uburyo ayisobanura. Tuzaganira ku gakiza rero. Hari abavuga ko gakiza ari ukuva mu idini rimwe ukajya mu rindi, ahandi ndakuvuga amazina y'amadini, ukamubaza umuntu uti ese warakijije? Uti yego, narakijije cyane, maze kera nabaga muri iri ngiri, none nsigaye nsengera muri iri ngiri. Cyangwa undi nawe akamubaza ati warakijije? Uti yego, narakijije rwose, ntabwo nkunywa inzoga. Mbese akumva ko kuba yararetse inzoga bivuze ko yakijijwe. Murumva ko ari ibintu bisaba ko twiga tukamenya ngo agakiza ni iki, Bibiliya ikavugaho iki, bitandukanye n'ibyo abantu bavuga. Tuzaganira nanone kumenya gusobanura Bibiliya. Uri umuntu ngo mujya mubibona, umuntu agafata Bibiliya ye akajya nko kuri radio cyangwa kuri televiziyo agiye kwigisha, akavuga ati nuko Yesu abwira intumwa ze ati mwinjire mu bwato twambuke tujye hakurya y'inyanja, agahita avuga ati funga Bibiliya yawe gato, mwene data, niba Yesu yaravuze ati tuve hano twambuke tujye hakurya y'inyanja, ndagira ngo ngusabe, ndagira ngo nkubwire, wizere ko ugiye kuva mu bukene ukajya hakurya mu bisubizo, wizere ko ugiye kuva mu bibazo ufite uyu munsi ukajya hakurya mu migisha Imana iguteganyirije, ubukene bukarangira mu izina rya Yesu Kristo. Ukibaza ese ni iki kikwereka? Ese yasomye Bibiliya arasesengura asanga abantu bambutse baravuye mu bibazo bakajya mu bisubizo? Oye, undi nawe ukabona afashe nk'ahantu asomye, nuko aricara akavuga mwene data ndakubwira Imana igiye kwicaza ibibazo bikutsikamye, Imana igiye kwicaza amadeni akuriho, Imana igiye kwicaza abanzi bawe. Ukibaza ese nuko Bibiliya tugomba kwisobanura? Dukwiriye kumenya uburyo dusobanura Bibiliya, tugasoma tukumva
ico nitamuke mu cyongereza byita context tukumva ese umwanditsi yarari kwandikira bande ababwira iki mu kihe gihe hari iki kibazo cyangwa yashakaga kuvuga ku kihe kintu ukumva neza ibyo yabwiraga abo bantu hanyuma ukabasha gukuramo ubutumwa bushobora kukwigisha ugendeye ku byo Imana yabwiraga abo bantu ariko atari ugupfa gufata akajambo kamwe ugahita uvuga isaha yose uri kuvuga ibintu wenda bidafite n'aho bihuriye. Tuzigira no kuri iki ngiki twa gutandukanya isezerano rya kera n'isezerano rishya, nacyo ni ikibazo gikomeye cyane. Ushobora gusanga umuntu yarize Bibiliya akakubwira ati njyewe nagiye mu ishuri rya Bibiliya ni umupasiteri, ngiye kunuma apotre cyangwa n'undi muntu uvuga ko amaze igihe mu gakiza, ariko akaba atazi gutandukanya isezerano rya kera. Mwibuke isezerano rya kera n'isezerano rishya ntabwo ari rero urupapuro ruri hagati y'igitabo cya nyuma cy'isezerano rya kera na Matayo. Oya, ntabwo ari aho ngaho. Ni isezerano ry'amaraso. Igihe cyose amaraso atarameneka, ntabwo tuba turajya mu isezerano rishya. Yesu rero, Yesu ntabwo yabaye mu isezerano rishya. Yesu yabaye mu isezerano rishya, ndeka nabyita ngo yabaye mu isezerano rishya iminsi 40. Ndavuga ngo amaze kuzuka, iriya minsi 40 yamaranye n'intumwa, reka nyite ko ariyo yabayeho mu isezerano rishya. Ariko mu yandi magambo, n'Abagalatiya barabivuga ngo yabyawe n'umugore ngo akurira munsi y'amategeko kugira ngo abashe kubatura abategekwa nayo. Ndavuga ngo mu gihe cya Yesu bari bakiri mu mategeko, hari hakiri mu isezerano rya kera. Mu yandi magambo, Matayo, Mariko, Luka, Yohana no mu bice bya mbere by'ibyakozwe n'intumwa tuba tukiri mu isezerano rya kera, ntabwo tuba turajya mu isezerano rishya. Ibyo rero tuzabimenya tubisobanukirwe kugira ngo bifashe umuntu kumenya uko asoma Bibiliya, kuko ushobora kubona umuntu agaterura icyanditswe kiri mu isezerano rya kera gifite aho gihuriye n'amategeko akakizana. Mbese ni nko kubona umuntu uyu munsi ni nko kubona umuntu uyu munsi yikoreye intama, umwana w'intama udafite inenge, ukamubaza ari kugenda, ukamubaza tugiye, ati ngiye kuri kiliziya, tuso tugiye kuri kiliziya gukora iki, ati maze iminsi mfite ibyaha byinshi, ati ntwaye n'umwana w'intama nk'uko ibyanditswe bivuga mu Balewi, ati nukora ibyaha uzafata umwana w'intama udafite inenge umujyane umushire umutambyi, ufate ikiganza cya cy'iburyo ugishire kuri iyo ntama kugira ngo ibyaha byawe bikuveho bijye ku ntama, hanyuma umutambyi yice iryo tungo amaraso ameneke, ubonye impongano n'ibyaha byawe. Wakumva ko atazi ibyo akora, ariko ni nabyo abantu benshi dukora uyu munsi. Umuntu afata icyanditse cyo mu isezerano rya kera agashaka kugishyira mu bikorwa muri iri sezerano rishya turimo, kandi wenda kivuguruza ibyo turimo. Tugomba kwiga tukamenya ngo ese isezerano rya kera ni iki? Isezerano rya kera ni igicucu, mu gifaransa bacyita ombre cyangwa mu cyongereza bacyita a shadow, ni igicucu cy'ibyagombaga kuba. Niba Bibiliya ivuga ngo nuko ngo Mose ngo amanika inzoka ku giti, hanyuma ngo umuntu wese uyirebye, inzoka y'umuringa ku giti, umuntu wese uyirebye agakira, cyari igishushanyo cy'uko Kristo Yesu yagombaga kumanikwa ku giti kugira ngo umurebye ku musaraba wese akire. Rero ibintu byo mu isezerano rya kera byose byari igishushanyo cy'ibizaba. Rero ntabwo waba ukiri mu gishushanyo kandi ukuri kwaraba. Ni nko kuba umuntu yaraguhaye agafoto, ati kano gafoto ni agafoto kanjye wenda ari mu mahanga, akakoreza agafoto ati uzajya ukareba buri gitondo, nuzajya ukareba uzajya wibuka ko mpari, uzajya wibuka ko nzaza, kuko nzaza mu kwezi kwa munani, wenda turi mu kwezi kwa gatatu, nzaza mu kwezi kwa munani, ukaba ukareba ukumvura mukumbuye ukishima. Noneho yamara kuza yagera iwawe ari mu nzu iwawe, akabona ufashe agafoto uri kukareba ukishima, nkaho wavuga ngo nkaho uri kureba umuntu ukumbuye utegereje ko azaza, yaguseka yagase ureba agafoto gute kandi naraje akanakakohereje kure ngo ukareba mu gihe ntahari. Ni ibyo ngibyo nuko isezerano rya kera rimeze. Isezerano rya kera ni igicucu cy'isezerano rishya. Ibya kera byo mu isezerano rya kera byatwerekaga ibizaba mu isezerano rishya. Ibyo tuzabireba tubyinjiremo byimbitse. Tuzareba kumenya neza iby'impano z'Imana. Abantu benshi uyu munsi ntabwo bazi ngo impano ikora hano, ikora iki gihe, ikora ryari, kubera ko ibintu byose byabaye uruvange. Ibyo tuzabirebaho turebe impano z'Imana uburyo zikora n'uburyo zakoraga n'icyo Imana yazishyiriyeho n'icyo Imana yashakaga ko zisohoza. Tuzareba n'ubuhanuzi kugira ngo murebe izo buhanuzi bwadutse uyu munsi. Imana nyeretse ugiye kubona viza, Imana nyeretse ugiye kubona umugabo mwiza, Imana nyeretse ugiye kuzamurwa mu ntera, Imana nyeretse ugiye kubaka inzu, Imana nyeretse ugiye kugira gute. Ese ibyo ngibyo bitumariye iki uyu munsi? N'umuntu utazi Imana n'umuntu utemera Imana abona viza yo kujya muri Amerika, ntimubizi se? Erega mujye mumenye ukuri, ntabwo kubona viza ari uko bagusengeye. Kubona viza ni uko wujuje ibyangombwa bisaba kubona viza. Niba wujuje ibyangombwa ugomba kuyibona, nta maji
nta bitangaza birimo. Urumva, tuzabirebera hamwe turebe ubuhanuzi bwo muri Bibiliya, turebe ubuhanuzi bw'iki gihe, turebe niba bihura. Kenshi ariko tuzasanga bidahura. Ikindi tuzarebera hamwe ni inyigisho z'abashakanye. Izo nazo nzajya zinyuzamo rimwe na rimwe, ntabwo ari cyane. Nzibanda cyane ku kwigisha ijambo ry'Imana, uburyo mbese doctrine, uburyo twakira kano gakiza turimo, uburyo tukumva, uburyo tugasobanukirwa, kuko abantu benshi babwiriza. Ngira ngo ntekereza ko nzafasha n'ababwiriza, uzabasha kumva inyigisho yanjye, hari ikintu cyinshi kizajya gihinduka mu buryo yigisha no mu buryo asoma Bibiliya. Ariko n'inyigisho z'abashakanye nazo tuzajya tuzitegura, nazo tuzigishe, kuko byose biri mu ijambo ry'Imana. Tuzareba n'ibindi bitandukanye. Nsoza, tuzakoresha indimi eshatu kugira ngo tumenye neza ko ubutumwa bw'Imana turi gutanga, inyigisho za Bibiliya turi gutanga, zigera ku bantu benshi bashoboka. Rero icyo wowe uzadufasha ni iki? Ni ugusharinga cyangwa gusangiza abantu bitewe n'ururimi bumva. Tuzajya dukora mu Kinyarwanda, iyo nyigisho yatanze mu Kinyarwanda tuyitange mu Gifaransa, iyo nyigisho tuyitange no mu Cyongereza, kugira ngo umuntu wese aba afite amahitamo bijyanye n'ururimi azi n'ururimi asobanukiwe. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Naho ubutaha tutangira kuri video ya mbere, ku nyigisho ya mbere y'agakiza. Murakoze.